no kuba byose mwabihuza byombi ndakumva ahubwo cyane ko kubaza Kiyovu muzamubira gute bati okay muri imyaka ibiri cyangwa itatu tugomba kuba dufite abakinnyi babiri byibuze bagurisha 300,000 yego ariko dufite mu byibuze ikome cy'amano n'icya champion kubera ko ntiwabagurisha nabo menshi ntiwabagurisha nabo menshi nta kintu bagusigiye nibyo nshaka kukubwira yuko ari cyo nshaka kubagaragariza ko umugabo ntawe yigeze yibeshya buriya mu bintu byatumye Kiyovu igikombe cy'ubushize tutajya mu ekipe umunani yo kugira ngo agihatanire kazu reka nkubwize ukuri yuko Juvenal yazize ingenga bitekerezo z'abayobozi twebwe filozofiye kugira ngo tuyumve byaratugoye kuyakira we twebwe turacyafite amaranga mutima yo kwicara ugahita uvuga utari ku buko ko twemere Vincent tumurekure umukinnyi wa hano kumumena umwana uvuga kumumena umwana wo kwa runaka ucumbitse ku musaza ukunda Kiyovu tukumva nashaka b'umuswe cyangwa nashaka b'umuhanga dupfa kuba tuzi ari umuyovu ayo mara mutima turaza kuyagera hano mu mama Marinde dutangira shampiyona muziko Marinde dutsinze ibitego bitatu apereka dutsinda kimwe mikino ibiri kurikiranye mbere ko basubika shampiyona shampiyona igisubiko iriya mikino ibiri kimara gukinwa Juvenal yateranyije inama mu biro bya ravuga ati abantu batandatu ndabirukana ntihagire umbuza iyi mikino ibiri hari ikinyeretse niba kuko twarashoye hari ikinyeretse mureke twirukana abantu batandatu nta kipe dufite hari izina na kipe abantu bati perezida ukugiye kudukujuna uragira ngo abantu bataje kugutora batangire bavuge bati dore ibyo twababwiye umuntu yaje aje gusenya watubabariye perezida ihangane mu mupira habaho kwihangana ntabwo ari ubwoba haraza kubaho kubaha ya ekipe ya ekipe abantu wasanze wabyumvise y'abaturage ariko iyo ikintu cyarangiye nyuma ukakibona ni byiza kongera kugisubiramo kugira ngo uwo mutego abantu batazagera ku rugamba ibi bintu umuntu yarabitubwiye iyo tubyemera byajyaga kuba byaraduhaye iki yaravuze ati mumbabarire njye ndirukana abantu batandatu kandi muri abo bantu batandatu nirukana ni staff nimugire ngo ndashaka kwiguma gutya abantu bati perezida amagambo twavuze amagambo Karekezi yavugiye kuri radio amagambo Karekezi buriya ni kamatari ni se wabo urumva ibintu tugiyemo ndatareka ibyo bintu murimo murashyiramo ati mwe mwirukana ngo kubera ngo yaje urumva Kiyovu cyane ehe urimo kubyumva kwe tugeze amahirwe buriya tubonye umutoza nibyo koko nibyo ntabwo yabeshyaga ntabwo babeshya oya wagiraga ngo ariko biraza kuba binyuranye isano n'umupira amagambo ariko wagira ngo ni ukuvuga ibisekuru kugira ngo baguhe umugeni nibyo nakubwiye ngo nibyo nakubwiye ngo uyu munsi singiye kubeshya Faustin igihombo icyuho Juvenal yahuye nacyo urabona reka musubize inyuma gatoya ngo urabona ngo ubuse ngo wakwirukana kanamugire gute ari umuntu wese Kiyovu igikombe cy'icyenda na gatatu ari umuyovu mu maraso ikipe kandi ndimanuka ntabwo umupira ubura ntabwo ubura nibyo n'amaranga mutima ngo urabona ko ari umuyovu se ngo ubuhagi ntihagerye ni uwo wavuga uwo ari we wese wabihera umwirukana ari ibyo ngibyo media abatoza Kiyovu ndimo ndabwira icyo Kiyovu yazize icya mbere hari harimo kwakira filozofi ya Juvenal nk'umuntu wavuye buraya yamaze gupanga ubwaje ibyo aje gukora ibintu bishya azanye noneho impinduramatwara murambabwira ngo iragora kazungu nabwiye abantu barabiseka gereza yo kumuhima bayimura abarakaye ni abadafunzwe n'abari hanze ariko nta munyururu wigeze ubaza ngo mutujyanye impinduramatwara iragora impinduramatwara iragora ihamaze imyaka aho kategori ugahita uyibona disine z'atlanti none barayakuye ariko se abangaba nabo bazaducanga nk'ubu bayijyanye hehe none se hanini yari batwaye iki uri kubyumva ubona impinduramatwara zigora ziragora ahantu hubatse Kigali Arena hari ikibuga cya Ferwafa cy'umupira w'amaguru hari n'utundi tubuga hari ibibuga bibiri ndabyibuka hari bamwe muri bagenzi bacu b'abanyamakuru bavugaga bati ibi ntibishoboka twishimubisenye ibi bintu ibibuga murirwa mwubaka musenya hari icyo bari bubatse vuba cyari cyagenewe imyitozo cya cane yego cyari gihari nino nisonga ntiyajyaga yakinira se iki kibuga ariko nyuma y'amezi make abantu babonye Arena nta n'uwibuka ko ibyo bintu yabivuze njyewe mushobora guha ingero zigeze nibura nko kuresha tuzifatika kugira ngo abantu bumve ko impinduramatwara iragora mu biryago baza kutubwira ngo musenye ubu buzu bwanyu burashaje n'ubu nibyo nari mvuyemo mbonera umwanya wo gushimira umujyi wa Kigali sibyo byageze aho babidutegeka akazungu ibaza umuntu ugutegeka kuvugurura inzu yawe abandi uzi ko baburanaga ngo batanga ruswa kugira ngo avugurure inzu noneho bakabigutegeka abantu babiri babigerageje batatu babigerageje abantu babona barakize babakubitiyemo umuhanda babakubitiye ubejo hiri uwo mukwabo kuvuga ngo abafite ibibati ku mashantiye mukureho nari ndimo kureba match ya APR ariko ndagira ngo umenyeshe yuko nagiye kuva muri match ibyo bibati byamaze kuvaho sibyo
utumostikeri twagiyeho nanjye ubwanjye akamostikeri ndi kukareba nkavuga na ahantu ko wabaye heze impindura amatwara rero yiva ikagera umuntu arakwigisha isuku bikaba ikibazo ariko abangaho ibi batwaye iki na Juvenal rero iyo mpindura amatwara yatuzaniye nongere mbabwiza ukuri yaratuvunye kuyakira uyu munsi umuntu agahita avuga ngo ariko ni gute dushobora kujya kureba matche gukwere ngo umutoza ngo nkarunaka ngo tutamufite muri Kiyovu ngo Kiyovu muremeye runaka turamurekuye urabona uno mwana Bojan uherutse guhagarika umupira Captain Bonani buriya yateje ikibazo muri Kiyovu gikomeye cyane kibazo kihe umwana w'ikipe Janganira nawe kazungu nasare n'umwana wanyu kazungu nganira nawe so ku mumena se nyiri nyindi wose wa so ku mumena nganira nawe uzafata abayifana bose bese abana bayo bose mushaka kubashyira hari abana nago abo bana ntashaka gukusobanurira ngo abo bana iyo baza kuba uko wabareze ariho musaruro bazaguha kandi nago ari kubakinira rape siko kuri se iwabo ni munsi y'ikibu ombarenga nago ari kubakina muri rape sibyo ukugeza kuri bucurabwe wabo Yunus abayanze muri kamusa yatubwira amagambo adusezera none abantu kurira birabananira kwa Pele yari yaduhaka yabo urimo kubyumva yari yaduhaye miliyoni nta muntu yari agenda twabonye miliyoni nka 16 kandi miliyoni 16 z'icyo gihe zari zikenewe nizazindi baguhaga ukaguramo abakinnyi batanu abakinnyi bakigura miliyoni ebyiri ebyiri ariko akatubwira ati muraza kwihangana mwarandeze mwankuye habi mungize umugabo ariko ubuzima niko bigenda ubwo rero wari kutubwira kuri Bonane Bonane rero Bojani igihe cyarageze aramamagara arambwira ati president babari unsezerera abanyamuryango ba Kiyovu ubabwire ko nabanye nabo neza mbere yuko abitangaza na mbere yuko Kiyovu itangaza abo yirukanye babari unsezerere ubuyobozi ku rugo rw'abamambure ubabwire ko nshimira imyaka ine tumaranye uko nafashwe ariko mu mutima wanjye ndumva igihe gigeze ko mpagarika gukina nuko yumvaga kuva muri Kiyovu n'ahandi yajya gukina urimo kubyumva kubera umutima wese no ibindi nanze kwinjira muri ibi bintu ariko yamaye ubwo butumwa kugira ngo mumutangire mbigejeje ku rubuga rwa Kiyovu umwe mu bayobozi ba Kiyovu zikuntu yambwiye umusubizi inyuma gato nigeze guhakana hano ntabwo wari uhari nyirango ndavuga ni sinemera ikintu cyo gutiza bisi uyu munsi tuvugana bisi ni ya Kiyovu ntabwo ukiri Juvenal iyo ngano mubizi ntabwo akitiza Kiyovu carte jaune ndayibonye nicyo kintu abantu benshi bakundaga ariko ni byiza kuko biramutse ari umutiza Kiyovu Kiyovu ishobora gutsinda agahita arakaravuga ati muyinsubize muyinsubize niyo yareka kuyobora Kiyovu uyu munsi uwahaza wese yajya mu byo yakora muri handover ubu ubu ni kuyikora ikaba nshya urumva bishyiramo ibyuma bajya kuvira ngo ubundi icyo shaka kumva Juvenal yarayiguze nibyo ayiha Kiyovu ariko ntiyafata karte jo ariko yatubwiye ngo aranga ko izagira ikibazo bikabazwa Kiyovu ariko nabwo yatumaga ntanubwo yanabeshyaga yarabaga ati sinshaka kuzapfira hari yarabuze uyikoresha uko ari ya Kiyovu ariko ati ni byiza ko iba mu maboko yizewe nipfa ikoreshwe ibyisabwa byose bikugeza ariko ukantu yavugaga kandi gafite impamvu yumvikana ariko nkumva kwitiza nabyangaga nayo ipingaga nanjye still icyo numva kizima arabaye imyaka atiza kuko imyaka ni imyaka kandi afite ubushobozi bwagurira ikipe niyo yabishaje uri wowe uri Ahmed n'umuyobozi w'abafana akaza perezida w'ikipe nka ikipe atayihanishaje ngo ibi yayo kuko kwitanga of course nibyo kuko uyitanze bikuviye ku mutima wishaka gutekereza ko birabananira kwiyitaho aho kandi ibyo ni ibindi ibyo ni ibindi kwiyitaho ni ibindi burya bavuga ko wayitanze wanayikoresha wanayikoresha nabwo kubera kiparika kandi uzabipereka reka nkubwize ukuri Juvenal akimara kuza kwa kundi umuntu mwicara na bwa mbere twicaranye muri office ye uyu munsi turaganira cyane biri busabe ko twicaranye muri office ye Foston Foston yarambwiye wowe uyoboye ikiganiro reka tubwire abantu ngo ntabwira dufite Sasaba abari hanze baratumva kuri tuning tubibateguze turaganira guhera Sasaba ku televiziyo irajya mu isangano ikiganiro cya musangano twa reclaim asiga abantu tugumane kuri FM na tuning ntabwo dushaka gukora twiruka Emedi warugiye kutubwira ngo abantu ibintu bihagije bifatika nani mandagira ngo Juvenal akize mu byo twaganiriye yarambiye gatoya ubwo duteguza abantu turahamagara Cedro uri Kampala mu mavubu uko bihagaze uzatugeza mu mpira ejo turahamagara na Sadamu ari hari huye araza kogeza na match ubwo match ya amagaju na Etoile Reste match ikomeye naye ndimo ndakubwira ngo nganira na Juvenal bwa mbere mu biro bye kwa kundi umuntu nyine akuganiriza ikimuzanye kimugenza yaravuze ati ikipe yo mu mugi ikipe nka Kiyovu
twatakaje igikombe cy'amahoro ati umujinya mfite n'ubushobozi imana yamaye ntabwo nifuza ko ngomeza kubabarira muri ibi biro niba tumaze kugura abakinnyi niba tumaze kugura abakinnyi beza dukomeze dushake nabandi beza ariko ntabwo uri bugura umukinnyi nka kimenye akantu mu murongo wari mu bonane niki ntabwo twa twaguciye mu jambo oya wabonane yo nawe wabwiye yuko yarasezeye ariko ku rubuga rw'abafana ba Kiyovu nani umunsi baracyabaza ngo kuki mwemeye ko bonane agenda ari umwana w'iki ubundi se yari kwaguma gafasha Kiyovu maxi wabyo bonane sinema yakoseze wenda bonane sinema yakoseze umupira ariko yari kujya handi baresha ko ayakina muri Kiyovu yari kujya handi baresha ubwo rw'akina muri Muhanga yakina muri amakipe matoya zagorira Zagora să se umune, nu e mai bine. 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 Nu e mai